ibintu ni imvange pe. Ibintu ni imvange. Ko numva se rwose ubwo niba ari imvange ubwo biri buze kugenda hamwe ni sawa. Ngende umusore ufite imyaka 21. Ubu uri mu binyacumi. Mu binyabumwe baguhereza imyaka ingahe? Hagati y'itanu n'imyaka 8. Musumba mu myaka ariko se musumba mu gihagararo. Oya hari igihagararo ariko uko byagenda kose ugomba kuba muremure uko nyine n'imyaka yawe ireshya. Izina ry'irihimbano bakuziho ni irihe? Ni Zakayo nta wundi. Ni wowe Zakayo? Zakayo se uzi amateka y'izina Zakayo? Ndayazi cyane pe. Tubwire nk'uburyo nyine wagerageje kugira ngo baseke. Wabigerageje gute? Ngewe nagiye akaririmbo bajyakunda gucuranga ngo ni weko weko. Niko nabyinye. Weko weko. Ndebe inshuti zanjye zirafasha. Ariko ngeze imbere bo basubira inyuma. Twagiye rero. Weko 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 niko cyo nabikoze nyine batako bishima. Reka nongere nguhereze ikaze wowe ugenda ukurikirana ibiganiro bya Raza Media TV. Ubu noneho ntibisanzwe turi kumwe n'umusore hano imbere ya kamera, ariko uyu musore umwitegereje urabona ko afite isura nyine y'abana. Ushobora kumva mwise umusore ugahita uvuga ati se ko mwise umusore kandi mbona ku isura ari umwana. Aho uyu muntu ntiyaba ashaka kutuvangira mu marangamutima cyangwa se kutuyobya mu gihe dukurikiye iki kiganiro. Uyu rero turi kumwe imbere ya kamera ni umusore mukuru uri mu kigero nk'icyo ufite cyangwa se ushobora no kuba kurusha imyaka, ariko ni umusore nyine muri ba bandi baba bafite ikibazo cy'ubugufi bukabije cyangwa se abana n'ubumuga bw'indeshyo. Aha rero akaba ari umusore ni uwo mu misozi ya za Nyamasheke, akaba agiye gutangira atubwira aho avuka ndetse atubwire imyaka afite, atubwire n'aho ageze mu rugendo rw'ubuzima. Witwa nde? Akoze cyane amakuru yanjye, amazina yanjye nitwa Nishimwe Gadi. Witwa Nishimwe Gadi? Yego. Gadi, amakuru y'iminsi? Makuru ibintu ni imvange pe. Ibintu ni imvange? Ko numva se rwose ubwo niba ari imvange ubwo biri buze kugenda hamwe ni sawa, ahandi nahuye n'ikibazo cy'uburwayi niyo mpamvu mvuga ko ari imvange. Hamwe bimwe biba ari sawa ibindi atari sawa. Gadi, twatangiye mbwira abantu yuko uri umusore ariko ku isura uragaragara nk'umwana pe. Nanjye nkikubona nabonaga uri umwana. Gadi, ubu hano uri kuvugira ni kuri Raza Media TV. Gadi, wabwira abantu imyaka ufite? Ni byiza cyane, murakoze. Rero ngewe ukuntu mbyumva nakosa mwakoze kubera ko ntabwo mwari munzi, ariko yaba abantu babereyeho kuganira nta kibazo nagize, ariko wenda twaganira ntibizongere. Ngende ni umusore ufite imyaka 21. Ufite imyaka 21? Yego. Ariko se Gadi, karame, iyo uhuye n'abantu cyangwa se ugahura n'umuntu, iyihe myaka ahita aguhereza ako kanya wakikubona? Ababona ufite nk'imyaka ingahe? Abenshi bambarira mu binyabumwe kandi icyo kigero nakirenzemo. Icyo kigero wakirenzemo? Wageze mu binyacumi none baracyakubarira mu binyabumwe? Naho ndi no mu binyacumi. Nibyo ndimo. Ubu uri mu binyacumi. Mu binyabumwe baguhereza imyaka ingahe? Hagati y'itanu n'imyaka 8. Urumva ko ari ibintu biba bibabaje. Sawa rero nk'uko mubyumva nguyu Gadi nyine afite imyaka 21. Ni umusore mugufi, ufite uburebure bureshya gute Gadi? Umva ntabwo nza kubwipima nabyo nzi.
warabyirengagije. Ariko nkeka ko bitewe n'imyaka ufite, uramutse uhagararanye n'umuntu muremure urusha imyaka n'ubundi uramusumba kuko ntimungana. Musumba mu myaka ariko si musumba mu gihagararo. Oya, hari igihagararo ariko uko byagenda kose ugomba kuba muremure uko nyine n'imyaka yawe ireshya. Nibyo. Niko bimeze. Nta bantu bajya bakunda kukwita nk'izina Gasongo? Barahari benshi cyane. Bakwita Gasongo. Izina ry'irihimbano bakuziho ni irihe? Ni Zakayo nta wundi. Ni wowe Zakayo? Zakayo se uzi amateka y'izina Zakayo? Ndayazi cyane pe. Zakayo ni umuntu ki? Amateka ye tuyakura he? Ni umuntu wagiye kureba abantu bagiye kureba Yesu bitewe n'uko yari mugufi yurira igiti kugira ngo abone Yesu. Ariko Yesu amubwira ati Zakayo, Zakayo uruka mu giti, uyu munsi ndarara iwawe. Urumva rero, nawe barakurebye babona uri mugufi bahita baguhereza indeshyo ya Zakayo, bahita banamukwitirira. Niko byagenze. Gadi, amazina yawe ni Gadi? Nishimwe. Nishimwe Gadi. Yego. Gadi, wiga mu mwaka wa kangahe ubu ngubu? Niga mu mwaka wa 4 w'amashuri yisumbuye. Ku kihe kigo? Cya JS Karambe. JS Karambe. Nkaba niga amateka na geography na literature. Wiga ibintu bijyanye n'ubuvanganzo, ubumenyi bw'isi cyangwa amateka n'ibyo. Ubyiga kuri groupe scolaire Karambi. Aho ndakeka kuri groupe scolaire Karambi rero ni mu murenge wa Karambi mu karere ka Nyamasheke. Ubu tuvugana hano kuri Raza Media, ubu twabagejeje noneho mu misozi ya za Nyamasheke, aho tuba tuganira nyine ku bintu bigiye bitandukanye, ibintu bidasanzwe. Aha rero uyu Gadi n'ubundi tugiye gukomeza tuganire mu kiganiro kigufiya. Gadi, bajya bakubwira ko wavukiye n'ubundi muri ako gace, wavukiye kwa muganga, wavukiye mu rugo, cyangwa ujya wumva bavuga ko wavukiye he? Nanjye mba nabajije amakuru cyane, bambwira ko navukiye kwa muganga. Wavukiye kwa muganga? Uvuka nk'umwana nk'abandi? Ariko nyuma uza kwisanga nyine ari wowe Gadi nyine Zakayo. Iyo bakuhimbye nk'izina Zakayo nta kimwaro cyangwa se ntabwo ujya wumva hari icyo bigutwaye? Njyewe nta kibazo pe, upfa kutankubita. Ikigo wigaho ni segonderi yonyine cyangwa kirakomatanyije? Hariho pirimeri na segonderi? Hariho segonderi na pirimeri, ariko harimo umuhanda ubitandukanye. Harimo umuhanda ubitandukanye? Ni ibigo bibiri ariko byegeranye. Hanyuma iyo musohotse ku ishuri, abana ba pirimeri mushobora gusohokera rimwe. Iyo mugeze mu muhanda mutaha, nk'umwana wiga nko mu wa 2 pirimeri, iyo muhuye akakunyuraho ntabwo ashaka kwigereranya ngo avuge ngo reba aka kagabo kiga muri segonderi ndagasumba? Ibyo ngibyo bibaho cyane. Bavuga ati dore uno mwana wiga muri segonderi, ariko ntacyo wabikoraho kuko urabihorera nyine. Urabihorera? Kuko kuba bakubita si cyo umuti w'ibibazo, ahubwo wowe ugomba kubereka ko mutangana. Uba ugomba kubereka ko mutangana. Bya bindi nakubwiye, uba ugomba no kuba muremure kuko n'imyaka ufite irabikwemerera. Imyaka 20 ni myinshi? Ni myinshi ariko si myinshi cyane. Si myinshi cyane. Uri muri segonderi mu wa 4. Ko tuzi ko abantu benshi muri segonderi mu wa 4 baba bagifite nk'imyaka nka 17. Wowe ko wagejeje 21 nta bibazo by'ubuzima wagiye ugira? Naragwaguritse cyane guhera mu wa 3 pirimeri. Guhera mu wa 3 pirimeri wahuye n'ibibazo by'uburwayi? Niho natangiye kujya ndwaragurika. Ibizamini sinjya mbikora. Ibizamini ntujya ubikora? Ugasibira? Ugasibira. Nta kibazo cy'itotezwa ujya uhura nacyo bitewe n'indeshyo? Oya, ntacyo. Gadi, mu rugo iwanyu muvuka muri abana bangahe? Tuvuga turi abana 5. Uri uwa kangahe? Ndi umwana wa 2. Uri umwana wa 2?
muri abana 5. ubu mutoya iwanyu afite imyaka ingahe? umutoya afite imyaka 12. 12. Nari nakubwiye ko nyine mikorofone turagerageza kuyegeza gutya kugira ngo dukomeze nyine tuganire ibintu bimeze neza. Murakoze cyane. Nibyo. Hanyuma se abo muvindimwe ubona bagufata gute? Abaturanyi, mu miryango, aho unyura ku nzira ho bakubona nk'umwana n'ubundi uri umugenzi wigendera, ariko nk'abantu muziranye mu buzima burambye ubona babifata gute nyine iyo muhuye bagusuhuza mu yihendamukanyo? Nyine byose birashoboka, bose ntabwo bakwishimira, kandi bose ntabwo bakwanga, nta nubwo bakwanga, ariko ugomba nyine nawe icyo gihe umenya uburyo ubitwaramo. Ufite inshuti nyinshi? Inshuti zo ndazifite. Ubu noneho tugiye kurebera hamwe nkubaza aho wiga mu ishuri. Mu ishuri abo mwigana bagufata gute ndetse no mu kigo muri rusange? Abanyeshuri twiga ku kigo kimwe, umubare nyamwinshi ni abankunda. Ni abagukunda? Abakwanga bose wumva bavuga ko bakuziza iki? Bavuga ati ntacyo nzigezaho, ngo ngewe ngo ntacyo nakwigezaho, ngo nakora iki, ibintu nk'ibyo. Baragupinga bavuga ko ntacyo wakwigezaho? Abandi bambwira ko ngomba kubihorera kuko Uwiteka arahari. Icyo mvuzeho kirahari. Ni nawe umenya byose. Komera cyane. Gadi, ntabwo bajya bakubwira ko hari ibyo ushoboye kurusha abandi? Oya. Abenshi bajya bapinga, ariko nyine bajya bambwira ko amahirwe aruta amashuri. Ariko amashuri nayo buriya hari uko ushobora kuyizereramo. Nayo ni inyunganizi. Mbere na mbere amashuri. Nta mpano idasanzwe se nk'abarimu bashobora kukubonamo bakaba bagutumira mu marushanwa runaka, cyangwa nk'ikintu bashobora kugusunikira gukora bitewe n'uko babona ufite iyo mpano? Ibyo birahari, ariko by'umwihariko ni abanyeshuri. Abanyeshuri cyose baba bumva ko nagira akantu bakorera kugira ngo bishime. Bakubonamo impano yaba yo gushimisha abandi. Wowe wiyumvamo iyihe mpano? Yo gusetsa. Abantu kenshi bagiye bahura n'ikibazo nyine cy'uburwayi, bakaba bagufi cyangwa bakagira gute, akenshi dukunda kubasanga bageze muri indasitiri cyangwa se bageze mu gice kibarizwamwo komedi n'ibindi, bya bintu by'impano zidasanzwe, harimo gusetsa abantu, kuririmba. Nawe bajya bakubwira ko ufite impano yo gusetsa? Bajya babimbwira cyane. Nawe ubyiyumvamo? Barabimbwira nkavuga ati ubwo se bangiriye icyizere ngo byanashoboka. Bakugirira icyizere? Kuko rimwe hari umunsi nigeze njya ku ishuri, barambwira ati ngiye kuhava ndi kwiga torokome, bavuga ati ntabwo uzavana utadusekeje. Mwarimu wa karate atambwira ati ninyura imbere y'abanyeshuri ndi kwirukanka, ndi gutera ikorasi. Uri gutera ikorasi? Byonyine wowe ngo bataka baseka. Barahita baseka? Ndabikora nanjye ndabigerageza, abanyeshuri bose bakomera. Tubwire nk'uburyo nyine wagerageje kugira ngo baseke. Wabigerageje gute? Ngewe hari akaririmbo bajya bakunda gucuranga ngo ni weko weko, niko nabyinnye. Weko. Ndeba inshuti zanjye zirafasha, ariko ngeze imbere bo basubira inyuma. Ndakomeza ndibyinira, abarimu baza barafotora. Binyeka ko nabo bishimye n'abanyeshuri baraseka. Iyo ndirimbo weko se na n'ubu tuvugana wabasha kuyisubiramo? Ntabwo nyizi neza, ariko nagerageza. Wagerageza? Twagiye rero. Weko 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 niko cyo nabikoze nyine. Batako bishima. Bahita bishima. Weko irabasusurukije. Kugeza n'ubwo na n'ubu iyo ngiye nicyo banyibukiraho cyane. Ni ukuvuga ngo iyo ugezeyo baravuga bati weko
ngo ubwawe waratwitse. waratwitse. Kandi mbona njye nabidanje nakoze. ndabyumva neza cyane. Nta kindi kintu kidasanzwe wigeze gukora kigashimisha abantu? Ese ubwo mbikora bamwe na bamwe bibaye ngombwa. Ushobora gukora ikintu kidasanzwe kigatungura abantu kandi nawe ukumva ukoze ikintu gikomeye cyane. Sasa rero hano turi n'ubundi ni kuri Raza Media TV. Raza Media TV rero ni urubuga n'ubundi runyuraho ibiganiro n'amakuru bishobora kugirira umumaro rubanda. Raza Media TV ni urubuga duhurizaho ubwenge. Raza Media TV kandi tuba turi kumwe na Razateke. Razateke nabwo ni iduka cyangwa se ni inzu isanira abaturage ibikoresho byabo bya elegitoronike byangiritse, ndetse tukanabagezaho spare za elegitoronike birimo ibikoresho byifashishwa muri kompiyuta n'amatelefone n'ibindi bikoresho byo mu rugo. Rero hano kuri Raza Media TV n'ubundi tujya dushishikariza abantu gukanda subscribe. Ese wakiyumva ute igihe waba wageze nko mu mwuga wo gukina filime na komedi? Yo kunabyiyumvamo numva aricyo kintu cyambera cyiza. Nicyo kintu cyakubera cyiza kandi abantu bakunda kukubwira ko wabishobora. Bakananishishikariza, uretse nuko bamwe na bamwe bajya bamamagara nzagende banjyaneyo. Abantu baguhamagara baba bakuye hehe nimero yawe? Baranatuma duhure mu nzira bakaba ngo nzagende tuye dukorana, ariko abwira ati nzabanza nige. Uzabanza wige. Urabona ugeze mu wa 4 segonderi ukeneye kubanza ukiga, wamara kwiga ubundi ugatangira umwuga. Ubwo ni ukuvuga ngo igihe waba usoje amashuri nk'umuntu wiga ibijyanye n'ubuvanganzo ushobora kwimukira mu gukina filime na komedi. Washobora no kuririmba ushobora kubishobora bitewe, ariko kubera njye ndibagirwa cyane indirimbo ntabwo nayifata yose. Nose ko wibagirwa cyane amasomo bigenda gute? Ukora ibishoboka. Ariko ibintu by'ibiganiro by'amakomedi mbashobora kuba nakwishakira igisubizo. Wakishakira igisubizo? Mbajije nashaka igisubizo. Abantu bakurikiye Raza Media rero barimo barabyumva ndetse bari no kukureba. Ni ukuvuga ngo iyo baguhamagaye ubabwira yuko uzabanza ukiga ukarangiza. Baba bafite ubushobozi se bw'uko bagufasha nyine no gukomeza kubaho, cyangwa nuko bumva gusa bagukoresha bakakubyaza umusaruro? Byo ntago ujya ugiramo ubwoba ukiyumva yuko bashobora no kukuyobya bakubeshya ko bagufasha? Njyewe nabanza nkamenya amakuru yizewe. Amakuru yizewe cya mbere ni amakuru. Gadi rero wakoze kuza kuri Raza Media TV tukagirana iki kiganiro kigufiya. Ni ubwa mbere duhuye, nkikubona nyine nabikubwiye mbere umbabarire ko nakwise umwana kandi uri umuntu mukuru. Nta kibazo. Gadi rero ngaho gira ikintu usaba abanyarwanda ndetse n'abanyarwanda batuye mu mahanga, abantu bose bumva ururimi rw'ikinyarwanda bakurikira Raza Media TV, wagira ikintu basaba ukababwira n'icyifuzo, ubundi tukazongera gusubira ubutaha n'ubundi twongera duhurira kuri Raza Media TV tureba ikindi cyo gukora. Ndetse namenye ko ufite n'impano nyine yo gusetsa abantu. No munsi ntitwabasekeje, bivuze ngo ubutaha dushobora kuzahura tubasetsa. Ngaho gira ikintu usaba abantu bakurikiye Raza Media TV. Ubwo bazabiboneraho ubwo. Gira icyo usaba abantu bakurikiye Raza Media TV. Icyo nasaba abantu bakurikiye iyi Channel Radio TV nuko uwaba afite channel wese yanyura akamakazi. Ndi karibu rwose. Wowe uriteguye? Nditeguye. Wagerageza kuguha akazi kuri channel yiwe wamufasha
ukamukorera akazi ke neza, hanyuma nawe icyo umusaba akakiguha. Nta kindi cyifuzo wumva ufite mu buzima wabwira abantu, bitewe n'uko nyine hari ibintu byinshi umuntu aba akeneye mu buzima, ku buryo hari icyo ashobora kuba yagufasha? Ibyo kufasha byo ntibyabura, abaturage nabo baba bazi ibyo umuntu akeneye. Nawe uba uzi n'ibintu ukeneye? Byo birahari cyane. Birahari. Ugira telefone se? Telefone ntayo mfite, ariko iyo nkeneye umuntu ndatira. Iyo ukeneye umuntu utira telefone. Yego. Urakoze Gadi kuvugira kuri Raza Media TV. Rero reka dushimire abantu bakurikiye iki kiganiro, tubashishikariza gukanda subscribe, ndetse habaye hari ugize ikimukora ku mutima, izo nimero twavuze haruguru ni iz'ababyeyi b'uyu musore Gadi. Nta telefone afite, mwamwumvise mushaka kumusura, mushobora kumusura iwabo mu rugo, ni Nyamasheke mu murenge wa Macuba, aha ni mu akagari ka Gatare. Aha rero Gadi mushobora kumusura mu murenge wa Macuba. Mushobora kumusura munyuze ku iyo nimero, ni nimero y'ababyeyi be, hanyuma cyangwa se mukanyura ku kigo cy'amashuri yigaho mu murenge wa Karambi, cyitwa GS Karambi. Mwakoze cyane gukurikira Raza Media TV, kanda subscribe aho uherereye hose, maze tubashe kukugezaho ibiganiro bikurikira. Murakoze cyane. Hepfo gatoya komeza.